ntago bibaho ko wakora amezi 3 utarakora interview n'imwe utaravuga ijambo na rimwe utaragaragara ya Simba nicyo cyashwanyuje ibintu kubaza ntibishoboka ko Assemblée Générale iba CEO ntavuge kandi ari we ugomba kuvuga. CEO yarateguye ibintu byose arabitegura ariko bipresentwa n'undi mukobwa witwa Deborah sinibuka neza iyo nuzo narayikurikiye iyo press conference Assemblée Générale yabo narayikurikiye. Regis ni hano yigeze agaragara na hamwe yakoreye mu gikari yaba no muri match yazaga rwose nk'umufana usanzwe nta interview na kimwe yigeze avuga ari muri Tanzania ejo bundi bikarifiye igihugu yari yirebaga nyine nk'umufana ariko nawe yigeze agaragara mu bikorwa na hamwe nkuko bisanzwe rero muri Tanzania nko mu bindi bihugu ugeze usaba icyangombwa cyo gukorera mu gihugu ariko kagisabirwa n'umukoresha wawe. Yes. Kuvuga Simba ko bigenda niba barayizanye abakinyi ibasabirana cyangwa abatoza basabira so uhabwa uruhushya rw'amezi 3 rwo kuba uri mu gihugu ariko ntago wemerewe gukora akazi gasanzwe nk'umu officier utarayemererwa gukorera mu gihugu utarabona icyo bita work permit ubu ufite visa y'amezi 3 ushobora kumara muri gihugu ariko ntago uba ufite work permit yanongerwa bibaye ngombwa ku mpamvu ariko zifatika ariko ntago wemerewe work permit usaba work permit yunganira ya visa iyo hari ibintu ushaka kuhakorera so ikipe ya Simba rero yamusabiye work permit kimwe n'abandi bakozi bose baba muri Tanzania b'abanyamahanga bari ibyo ni bisanzwe cyangwa n'abandi na hano mu Rwanda ariko mu gihe itaraza Regis n'ahantu yagomba kugaragara asinya kuri document apresenta nk'umukozi wa iyo operation ngo yiswe ngo iki urwego gwarimo gishegesha obitubwira ariko ntabwo mbona bitari byanditse hari urukanwa kwa Regis muri Simba ni ukuvuga iki Regis yasabiwe work permit n'ikipe ya Simba nkuko bisanzwe muri migration Afrika y'Epfo nuko Regis iyo usabye muri migration ntabwo ari itegeko no gutegeka nibo bahitamo kuyiguha cyangwa kuyikwima. Regis yarategereje arategereza kugeza umunsi wa nyuma visa irangira afata indege araza. Buriya Simba yatangaje ko Regis batandukanye. Regis ari Kigali. Yaramaze no nanjye ari umuntu wabimbwiye. Yes. Ndanabimubaza aramakanira ati Dar es Salaam ariko namenye ko ari ntago yari kubikubwira ariko yari ari hano kuwa gatanu yari Kigali nihuriye n'umuntu arabimbwira ati muwe na Regis ari Kigali bivuga ngo rero cyangwa yaje nyuma koko byashoboka yababimbwira ni kuwa gatanu yaje bayimbwira mbere ntabwo byari byo rero yarakiriye ko visa yarangiye kuwa gatanu nibwo yuri indege ahita agaruka i Kigali. Byarazurungutanye rero imbere muri Simba batabivuga ariko bibaza ikibazo ni iki ko batayimuha visa umuyobozi mo arabaza arandika ngo nta kintu batakoze mutubwire ikibazo ni ikihe ko abakinyi turabasabira ibyangombwa mukakibaha abatoza mukakibavu Senzo umunyafrika y'Epfo waje nka Regis nyine ukora umwanya wa Regis yakibonye vuba ikibazo wayanga mutini Andrew mutini mu Zambia arabifite ikibazo ni iki kuko ushobora kuvuga uti wenda ni imikorere wenda ni soya ikintu cyitwa baracya ibyo kamwe niyo yabakora nabi mu mezi 2 yakwihishira amezi 2 niba wabonye ko umuntu akora nabi kandi Regis uko tumuzi so umuntu wagera hano wahite ahondaguranya amasahani bakwikanga wavuga uti adako ababishinzwe abinjira n'abasohoka abashinzwe urwo rwego wenda navuga uti se barimo kurikirana iwabo aho yavuye ko nta manyanga agira ibyo vetting irasanzwe ibaho. Icyabaye rero ni iki Regis yarinze yurira indege ataha
yaba we yaba Simba yaba umuyobozi mukuru wa Simba batazi impamvu yimwe work permit, nta email ihakana, nta email yemeza, nta yivuga ngo turimo turabyigaho, nta kintu na kimwe immigration ya Tanzania yigeze itangaza. Urimo urabyumva? Kandi ubwo urumva biba byageze muri ambasade y'u Rwanda. Bavuga bati bimeze bite? Byagenze bite? Ikibazo ni iki? N'ubusanzwe Tanzania iragorana ku banyamahanga. Iragorana hari umuntu wambwiye ati n'abari barabu bahaba. Bahamaze imyaka 60 barabatagira ibyangombwa. Barahavukiye barahasazi. Icyangombwa ni ikibazo. Nibi bya East Africa banze kubyoroshya. Intego banze kubyoroshya ya mafaranga baracyayaca niba ari igihumbi niba ari bingahe sinzi biragoranye pe. Ubundi hari gahunda yo gukora nk'igihugu kimwe, passport ikavaho hagasigara indangamuntu nk'uko tujya Uganda, ifaranga rikaba rimwe. Urabona bira bihugu bya West Africa byinshi bikoresha ifaranga rimwe amasefa, nta passport ibaho. Kuba Senegal ujya Cote d'Ivoire niki bashaka kubikora gutyo muri Afrika y'Uburasirazuba, ariko bikavuga ko Tanzania ibyinshi itabyemera. So Regis kugera vizirangiye yorira indege ntazi ikibazo, nta nuzi ikibazo, nta muntu n'umwe muri Simba uzi ikibazo cyabaye. Ariko ubwo nyine mu busesenguzi mu kubireba neza ijisho rya mukuru ntago wabitandukanya n'impamvu wenda wavuga nk'ebyiri eshatu. Iya mbere, igihugu kingana gutyo cy'Abatanzania cyabuze umuntu wakora ku kazi kayo mafaranga. Iryo shari ryari hari cyane naryo. Iryo shari ryahaba. Kuki mumukuye mu Rwanda? Kuki mujya mu Rwanda mukazana umuntu wo kuri urwo rwego? Hano Tanzania yose nta muntu ushobora gukora ibyo bintu. Akinavuga ko agiye kuza byarabaye, ariko bakubise amaso kuri CV ye bose barakangarana bose baregama. Aho gataya ahangaha kwabo baravuze yanga dore ko mwigenje yaratwemeje. Mwamubona nk'uyu yanga ngo yakangara. Hari n'abavuga bati kuko yanga ahantu hose bihari bataba yanga ni birimo. Upande wa pili bahita bavuga ati yandura umutima. Kuko abantu bo muri yanga ntibaba babirimo, ntibaba nabo babyitambitse kwima kuko bari ahantu hose mu gihugu. Ariko impamvu ikomeye iza ku isonga ikekwa ko yatumye Regis atabona visa ni impamvu yuko Regis yavuye hano ajya muri Simba yari vice perezida w'ikipe ya APRFC y'ingabo z'u Rwanda. Ni mu busesenguzi sibyo? Mu mboni z'abantu uyu muntu wari vice perezida wa APR ikipe y'igisirikare cy'u Rwanda avuye mu ikipe y'igisirikare cy'u Rwanda aje muri Simba aragenzwa na kamwe ko Simba ariyo yamushatse. Nibyo nyine Simba ariko kumushaka ibyo ntaho bigaragara muri migration. Kazo umupira burya ntuzawutandukanye na politike uko byagenda kose. Ziriya za Simba bari ibintu binini cyane. Simba bari ibintu binini cyane. Simba bari abari ikintu kinini cyane. Nuko bavuga Rayon Sport APR mu gihugu kiba ari ikintu kinini cyane. Cyaba kinini se Karenzi tubishyire mu bwenge bwacu busanzwe. Uri muri Simba cyangwa muri Yanga cyangwa muri Azam, ikintu uri bukore se ni igiki kita ibyo byose ntabwo twabijyamo. Byo ni izo nzego zisuko zikora zibyo umuntu yakora. Kuko niba uvuga utarashavine yamaze imyaka ine muri Arsenal ariko nta nicyo byangabanyije ubwonge ahatahiye, ibyo ni wabihamye kuko amakuru yatanze ntabwo uzi icyo yakoreshejwe nabyo wenda. Amakuru yatanze ntuzi icyo yakoreshejwe. Wowe wamubonaga mu kibuga akina umupira sibyo? Ariko ubwo kubaza ibyizo nzego uko zikora ushobora gusanga
hari ibyo babonye bari bakeneye, hari amakuru babonye bari bakeneye, uburyo se bananirwa kuko umukinnyi wowe tumubona mu kibuga ariko afite ubundi buzima, afite aho anywera, afite utubara ajyamo, afite amahoteli ajyamo, afite usanzwe nawe arahajya. Yes, niyo mpamvu mvuga ngo wabishatse si byakunanira, wabishaka bari kunanirwa gukoresha undi, ntabwo byari kubananira, ariko nawe baramukoresheje, kuki se batakoresheje undi? urumva? So ntabwo tujya mu by'inzego z'umutekano, ntabwo tubizi, sibyo? Ni ibitekerezo gusa abantu bashobora gusesengura, kuko nta yindi mpamvu. Abantu barabitekereza gutyo, ariko jye sibwo buryo mbibonamo mu buryo bwo gupinga gusa. Gupinga ari gupinga cyari umunyarwanda Kazu, gupinga bashobora kubira nizere gupinga umuntu munini muri Tanzania, sibyo? Ni umuntu munini ku buryo munini, ariko ntiyavugura inzego z'umutekano. Inzego z'umutekano zo zapingiriye, babinyuza muri iyo nzira, babasha kubinyuza muri iyo nzira. Ntabwo dushaka umunyarwanda n'urugero, ntidushaka umurundi, ntidushaka bakabishyura muri Mose yanyaganyeza inzego z'umutekano. Oya ntabwo yazinyaganyeza. Niba se Magnifique akiraho itangazo rishyiraho umusimbura wa Simba wa Regisi, banditse ngo ni impamvu zirenze ubushobozi bwacu. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ni urukuta ni beto. Niyo mpamvu mvuga ngo mu rwego rwo gupinga bo